Shiti muvandimwe, ndagusuhuje kandi ndakwifuriza kugira amahoro n'imigisha bituruka ku mwami Imana. Yesu ashimwe. Muri uyu mwanya nyuma tuganira ku magambo ava mu byanditswe byera, nahaye umutwe uvuga ngo amahoro y'umutima. Isomo ry'urufunguzo turarisanga muri Yohana igice cya 16 umurongo wa 33. Isomo rikubiyemo isezerano Kristo yatanze igihe yabwiraga abigishwa be ko azabohereza umufasha ari we Mwuka Wera. Haravuga ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye. Mu isi mugira umubabaro, ariko nimuhumure nanesheje isi. Aya mahoro y'umutima Kristo yasezeranye tuyagira muri Kristo gusa, iyo tumwimitse nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Mu ndirimbo abakristo benshi baririmba zo kuramya no guhimbaza Imana, hari indirimbo ivuga ngo nimbona amahoro. Iyi ndirimbo ikubiyemo amagambo atera ibyiringiro, ikubiyemo amagambo akomeye cyane agaruka kuri iyi ngingo y'amahoro turimo tuvuga muri uyu mwanya. Amahoro y'umutima. Ni gute aya mahoro abakristo bayagira? Aya mahoro, igice cya mbere kigaruka kuri aya mahoro mu buryo bw'umwihariko. Nimbona amahoro y'umuha mu ruzi, naho naba mfite ishavu, uko mba kose yankunda kuvuga ninguwe neza mu mutima. Aya magambo ngo nimbona amahoro yomboka nk'uruzi, naho naba mfite ishavu, ni amagambo akomeye uyu muhimbyi w'indirimbo yavuze, kandi natwe akwiye kuba ubuhamya bw'imibereho yacu. Abivuga neza ati nimbona amahoro yomboka nk'uruzi, naho naba mfite ishavu, uko mba kose njya nkunda kuvuga nti nguwe neza mu mutima. Amagambo agize iyi ndirimbo yanditswe n'umugabo witwa Horatio Spafford. Amateka agaragaza neza yuko igihe yandikaga amagambo agize iyi ndirimbo yari amaze kunyura mu bigeragezo bikomeye. Uyu Spafford wanditse iyi ndirimbo yanditse nyuma yo kunyura mu bigeragezo bikomeye by'ubuzima. Inkongi y'umuriro yari yamaze kwangiza ibintu byabo byinshi nk'umuryango. Hanyuma ngo aza gutegura urugendo rwerekeza mu Bwongereza. Haravuga yuko harimo ivugabutumwa, maze yohereza umuryango we mbere yuko agenda. Igihe umudamu n'abana be 4 bagendaga, bakoze impanuka y'ubwato. Abana be bose uko ari 4 bapfira muri iyo mpanuka, hanyuma harokoka umudamu we gusa. Igihe yamwoherezaga ubutumwa bumubwira ko ari we wenyine warokotse, nibwo yanditse aya magambo agize iyi ndirimbo dukunda kuririmba abaramyi benshi. Ijwi dukunda gukoresha turirimba iyi ndirimbo ryahimbwe n'umuhanga muri muzika witwa Philip Bliss. Uyu nawe amateka agaragaza ko yaje kuva muri uyu mubiri azize impanuka. Aya mahoro abantu babasha kuririmba bakavuga bati nguwe neza mu mutima, nubwo baba bari kunyura mu byago bikomeye, niyo mahoro nifuje yuko tuganiraho muri iki cyigisho. Isomo riboneka muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 27. Yesu yongeye kuvuga kuri aya mahoro ati mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye.
Yesu yavuze ikindi kintu gikomeye, ati amahoro yanjye ndayabahaye. Arangije aravuga ati ariko simbaha nk'uko ab'isi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Iri sezerano Yesu yahaye abigishwa be, ndifuza nshuti bavandimwe kubabwira yuko abigishwa be barigendeyemo. Icyo cyatumye intumwa mu gihe zakoraga umurimo, nubwo zahuye n'ibyago bikomeye, nubwo zahuye n'akarengane, bakomeje kugira amahoro. Amateka y'intumwa agaragaza amateka atangaje. Amwe muri yo tugarukaho ni igihe Pawulo na Sila bafungwaga. Byanditswe bigaragaza neza yuko bari bafunzwe, ariko bagahanika amajwi yabo, bakaririmba. Uku kuririmba kwari guturutse ku kumva baguwe neza mu mutima, kuko bari bafite ya mahoro. Muribuka Sitefano aterwa amabuye yicwa. Byanditswe bitugaragaza neza yuko muri uko kwicwa kwe yeretswe, abona mu ijuru, ndetse apfa asabira n'abamurenganyaga bamwicisha amabuye. Iyo ufite aya mahoro y'umutima, nibwo ubasha kugirira impuhwe no kubabarira abakwanga cyangwa se bakurenganya. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 40 kujya ku murongo wa 41 haravuga ngo baramwumvira, nuko bahamagara intumwa barazikubita, bazibuza kwigisha mu izina rya Yesu, maze barazirekura. Ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni, bazihora iryo zina. Nimwumve, barakubiswe, bararenganyijwe, ariko ngo bava imbere y'abanyarukiko banejejwe nuko bemerewe gukorwa n'isoni mu izina rya Yesu. Igice cya 12 mu byakozwe n'intumwa umurongo wa 23 muzahasoma ngo bamaze kubakubita inkoni nyinshi, babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane. Intumwa zarakubitwaga cyane rwose, zararenganywaga, ariko ntabwo bigeze babura aya mahoro y'umutima Yesu yari yarasezeranye. Ena White mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose yagarutse ku ntambara abantu babasha kurwana muri ubu buzima, bagahura n'ibigeragezo, ariko aya mahoro ntahungabana. Ati urubwa rugeretswe ku mwigishwa we, uyu ni mwigishwa wa Yesu, ati ni Yesu ruba rushyizweho binyuze muri uwo mwigishwa we, Yesu akaba yongeye kubambwa. Iyo umwe afunzwe, Umukiza mu rukundo rwinshi amwoherereza amahoro yo mu mutima. Iyo hagize upfa muzira, Kristo aramubwira ati ndiho kandi nduhoraho. Cyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Ubugingo butangwaho igitambo ku bwanjye bubikiwe ubwiza bw'iteka ryose. Muri iki gihamya tubonyemo amagambo akomeye yuko n'ubundi igihe abana b'Imana barenganywa, ni Yesu biba bikorerwa. Ariko amagambo meza arimo isezerano muri aya magambo dusomye, nuko Kristo abana n'umuntu wese mu byago no mu makuba kugeza no mu rupfu, kandi akamubwira ati ndiho, nubwo nari narapfuye ndiho, kandi Kristo azazura abamwizera bose. Urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 1 kugera ku wa 5, Bibiliya iravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera. Kandi iri somo rikomeza rigira riti badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Mu wa 5 haravuga ngo bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zako. Abamaze batyo ujye batera umugongo. Iri somo rigaragaza neza yuko hari abantu babasha kugira ishusho yo kwera, ariko uku kwera n'izi mbaraga zo kwera zidakorera muri bo. Mu yandi magambo, ibyo bavuga, ibyo bigisha, nta mpinduka birema mu mibereho yabo.
Pawulo arangije atanga inama kuri Timoteyo natwe ubwacu atabameze batyo, ujye ubatera umugongo. Muri iyi si mu gihe turimo, ibi bihe birushya byamaze kugaragara ko biriho. Namwe nimurebe, hirya no hino hari imyuzure. Nimurebe ukuntu hirya no hino hari ibibazo bitandukanye. Reba ibiza, reba ukuntu ibirunga biruka. Ikirunga kiraruka mu butaka hakavumbukamo ibintu bikaba byazimangatanya umujyi wose. Nimurebe se imitingito. Imitingito iraba, inyubako ndende zigasenyuka n'ingufu, abantu bagapfa bakahatikirira. Nimurebe se intambara hirya no hino. Muri make, amahoro arabuze, abantu barahangayitse. Si ibyo gusa ariko, nimurebe ibyorezo biriho nka COVID-19 n'ibindi byugarije abantu. Muri iki gihe kandi nimureba muzasanga abantu barahangayitse ku rwego ruteye ubwoba, aho abantu batakibasha kwihangana, bakagira umujinya w'umuranduranzuzi. Abantu baratongana kandi bagize n'umuryango umwe, hagati y'umugabo n'umugore, umubyeyi se n'umwana. Kwigunga, hariho kwigunga gukabije muri kino gihe, abantu bumva bihebye kugeza n'aho abantu babasha kwiyahura. Ibi byose ni ibintu mubonesha amaso yanyu. Mu kuri, amahoro muri rusange arabuze, abantu barahangayitse. Ariko amahoro Kristo yasezeranye ni amahoro umuntu abasha kugira yewe no mu bihe by'akaga, no mu bihe by'ibyago, no mu bihe biteye ubwoba. Enawiti hari amagambo yanditse agaruka kuri Mwuka Wera ko ari gukora inshingano ikomeye, ngo ibihe bigoranye bishobora kudutanya n'inshuti zacu zose zo ku isi, ariko nta kibaho na kimwe, nta ntera n'imwe byabasha kudutandukanya n'umuhoza wavuye mu ijuru. Aho twaba turi hose n'aho tujya hose, iteka ryose ahora iburyo bwacu ngo adukomeze kandi aduhumurize. Abigishwa bananiwe gusobanukirwa n'ubusobanuro bw'umwuka bw'ayo magambo, biba ngombwa ko Kristo abasobanurira. Akomeza ababwira ko azabigaragariza mu buryo bw'umwuka we. Umufasha niwe Mwuka Wera, uwo Data azohereza mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose. Uyu mufasha Kristo yasezeranye niwe ubasha kudusobanurira impamvu y'ibihe tunyuramo bigoye kandi biteye ubwoba, kandi niwe ubasha kuduha n'inkomezi mu mitima yacu. Rero nshuti bavandimwe, ntabwo ibyanditswe byigeze bivuga yuko ibihe bizahora ari byiza, yuko ibihe bizahora bigenda neza ku bwoko bw'Imana. Hoya, birashoboka yuko abana b'Imana bashobora guhura n'ibihe bibagoye, ibihe bibaza imibereho yabo, ariko ibyo bihe ntibibasha guhungabanya ya mahoro y'umutima Kristo yasezeranye. Ni amahoro aboneka mu mutima udaciriweho iteka, binyuze mu kwihana no guhindukirira Imana. Abantu bakagambirira kugenda mu bushake bw'Imana ishobora byose, ibaha isezerano ry'ubugingo buhoraho muri bo, kandi iri sezerano ni isezerano ntakuka. Iyo umuntu afite uyu mutima udacira urubanza, yarimitse Kristo nk'umwami n'umukiza w'imibereho ye, abaho yumva atekanye, nta kintu kibasha na kimwe guhungabanya ayo mahoro aba afite mu mutima we, kuko yimitse Kristo. Ibyahishuwe igice cya 3:19 kugera ku 22 haravuga ngo abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane, dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Aya ni amagambo agaruka cyane ku itorero mu buryo bwa gihanuzi ryagereranyijwe cyangwa se ryiswe Laodikiya. 20 uvuga yuko Kristo ahagaze ku rugi kandi akomanga. Mu yandi magambo, umuntu uwo ari we wese uriho, Kristo aramusaba kumukingurira umutima we ngo yinjire basabane, ngo yinjire akorere mu bugingo bwe. Umuntu wese afite uburenganzira bwo kubyemera cyangwa se akabyanga, ariko inama ibyanditswe byarabiduha ni uko tumukingurira kugira ngo akorere mu mibereho yacu. Igihe twamwimitse rwose, nubwo turiho mu bihe biteye ubwoba, ibihe bishishana,
Kristo akaba umwami n'umukiza w'imibereho yacu. Kristo akagenga imibereho yacu. Kristo akagenga amahitamo yacu. Kristo akagenga ibyo dukora byose. Tuzumva dutekanye muri we. Uyu mutekano niyo mahoro Kristo yasezeranye. Mu gitabo cy'ifuzwa ibihe byose nanone inaho itara amagambo yanditse ngo ubwo Yesu yavukaga marayika aravuze ati mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Noneho umukiza yiyereka abigishwa be ku nshuro ya mbere ubwo yari amaze kuzuka, yababwiye nabwo amagambo y'irema-mutima ngo amahoro abe muri mwe. Iteka Yesu ahora yiteguye kubwira abantu baremerewe n'umutwaro wo gushidikanya n'ubwoba iby'amahoro. Ategereza gusa ko dukingura urugi rw'umutima wacu maze tukamubwira tuti ngwino wibanire natwe. Yesu aravuga ati dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Nshuti bavandimwe, kuko aya mahoro tuyakeneye, ni ingenzi cyane ko twemera Kristo akimikwa mu mitima yacu, niwe uzayaduha. Umwuka wera atangwa nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwa Kristo buri, ahora yiteguye guhoza umutima mu rugero ushobora kwakiramo impano ze. Muri icyo kiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be ntabwo yigeze agaragaza agahinda kubw'imibabaro ye ndetse n'urupfu rwe. Umurage uheruka yabasigiye ni amahoro. Yarabwiye ati mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntikuke. Mbere yuko ava mu cyumba cyo hejuru, umukiza yaririmbanye n'abigishwa b'indirimbo yo guhimbaza. Ijwi rye nta maganya yaryumvikanagamo. Nimwibuke aya magambo Yesu ayavuga aha n'iri sezerano ry'amahoro abigishwa be yarimo yegereza iminsi ye ya nyuma, kandi yari abizi neza. Yari abizi neza ko abo yaje gucungura, abo yabwirije, abo yabanye nabo, abo yakijije, abo yazuriye abantu, yari abizi neza yuko bagiye kumuhinduka bakamubamba urupfu ruteye ubwoba rwo ku musaraba. Ngo ariko igihe yaririmbanaga n'abigishwa be, nubwo arimo yinjira muri ibyo bihe, ntabwo Yesu mu maso he mu ijwi rye higeze hagaragaramo amaganya. Ubu butwari, uku kuririmba, uku kumva anezerewe kandi atekanye nubwo ibyago byari musatiriye kandi bibonesha amaso ye, nibyo byaranze n'intumwa mu mibereho yabo basoza ubuzima. Kimwe mu bintu bikenewe ni uko tugira umwanya uhagije wo kwiherana n'Imana, kandi muri uyu mwanya Imana izatwungura ubwenge bw'uko dukwiriye kubaho. Hari ibintu 5 by'ingenzi umuntu wese ushaka gukomeza komatana na Kristo akwiye kwitaho. Icya mbere, gira umwanya wo gusenga ubudasiba, ntugacogore, jya uhora usenga. Icya kabiri, ni ingenzi cyane kwiga ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera bigashinga imizi mu mibereho yacu, tukumva tubikunze, tukumva tubinyotewe, kandi tukanezezwa n'umwanya wose wo kwiga ijambo ry'Imana. Icya gatatu, gendana n'ubwoko bw'Imana. Haranira kubana n'abantu bahora bakungura mu by'Imana, bahora bakungura cyangwa se baguteza imbere mu bijyanye n'iby'umwuka. Rwose ayo aba amahitamo yawe, kumva abantu nk'abo aribo mwakunda kugendana, mwakunda kubana. Ikindi, ni ingenzi cyane kumvira ubushake bw'Imana muri twebwe, umvira umwuka wera. Imana ifite ubushobozi bwo kumvikanisha mu mitima yacu ibyo dukeneye kwitaho n'ibyo dukwiye gukora. Icya gatanu kandi, ni ingenzi cyane gukora inshingano muri uyu murimo w'ivugabutumwa. Kora umurimo uko ushobojwe kose, hamiriza abantu Kristo wamenye, bizaguhesha umugisha. Isomo twahereyeho ry'urufunguzo riboneka muri Yohana 16:33 ritwereka yuko amahoro ari muri Kristo Yesu. Igihe avuga ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri nge. Mu isi mugira umubabaro, ariko nimuhumure nanesheje isi. Aya magambo arimo isezerano akwiye guhora atsika imitima yacu. Amahoro tubasha kugira ni igihe twimitse Kristo nk'umwami n'umukiza w'imibereho yacu. Nubwo hariho byinshi bibasha gutuma twumva twihebye, tukumva ducitse intege, nubwo ibiturwanya bitigeze bibura, imibereho yacu aho tuzengurutse hose
hari ibintu byinshi bitandukanye Satani yaringanije kugira ngo birwanye ubwoko bw'Imana, kandi Satani azi ibibasha kubabaza imitima yacu. Niyo mpamvu aturwanya, aratwanga, kuko uwo nguwo uhereye kera ni umwicanyi n'umurimbuzi, ntifuza ko twarokoka. Ariko turashima Imana yuko Kristo watsinze Satani yiteguye no kumutsindira mu mibereho yacu. Niyo mpamvu yatanze iri sezerano, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Iyo twemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'imibereho yacu, atubera amahoro ntakuka. Ndabibifurije mu izina rya Yesu, amena.